Yes, mbanje kubasuhuza abakozi ba Pilote Rwanda aho muherereye mu nshe zitandukanye z'isi yose, nkomeze kubifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'ibisanzwe. Ni Pilote Rwanda ni wa musore urugendo bagezeho amakuru menshi abagiye atandukanye. Amakuru ngiye kubagezaho ni amakuru meza ku bakunzi ba Karasira Aimable wari urwaye icyorezo cya coronavirus akaba yakize. Ese nyuma yo gukira COVID-19 ubu hakurikiyeho iki? Byose ngiye kubagezaho gatanu kuri gatanu. Uzaramba Karasira Aimable ukurikiranyweho ibyaha birimo guhishingiro genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane agiye kugezwa imbere y'urukiko nyuma y'ubukererwe bwatewe no kuba yari amaze iminsi arwaye COVID-19. Nk'uko bikubiye muri dosiye yagejejwe mu bushinjacyaha ku wa karindwi Kamena, ibyaha aregwa ni bine ari byo guhakana, guhishingira genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, icyaha cyo gukurura amacakubiri no kudasobanura inkomoko y'umutungo. Byari biteganyijwe ko kwa 22 Kamena aribwo Karasira yagombaga kugera imbere y'urukiko akaburana ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo, gusa ngo icyo gihe yaje kwandura COVID-19. Dr. Kayitani Vode uri mu banyamategeko bunganira Karasira yabwiye itangazamakuru ko kugeza ubu umukiriya we yakize COVID-19 ndetse yiteguye kwitaba urukiko ku wa 7 Nyakanga 2021. Yagize ati yarakize ubu bamukuye mu bitaro, yasubiye kuri sitasiyo ya polisi ya Kicukiro, urubanza rwe ruteganyijwe ku itariki ya 7 Nyakanga. Maitre Dr. Kayitana avuga ko izindi nzira z'amategeko zagiye zikurikizwa, ariko bagize ikibazo cy'uko kumubona byakunze kugorana. Akeneye ko bamwondora, ni ibintu bikomeje kuvugwa. Bivugwa ko kuwa 22 Kamena 2021 aribwo Dr. Kayitana yagiye kuri sitasiyo ya polisi ya Kicukiro abwirwa ko Karasira yanduye COVID-19 ndetse ko yajyanywe mu kigo cyihariye gishinzwe kwakira abarwayi b'iki cyorezo. Ku bijyanye no kumusura aho yari arwariye COVID-19, Dr. Kayitana yavuze ko yaba we ndetse n'abo mu muryango we bahawe uburenganzira bwo kujya kumusura mu bitaro aho yari arwariye. Ni mu gihe ariko hari amakuru y'ibihuha yari yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga avuga ko uyu Karasira icyo gihe yari arembye. Dr. Kayitani Vode yabwiye itangazamakuru ko bandikiye urukiko barusaba ko Karasira Aimable yaba arekuwe kugira ngo abo mu muryango babanze bamwondore kubera COVID-19 yakize. Ati twebwe twandikiye urukiko turasaba ko yaba arekuwe kugira ngo abanze akire, kuko kuva mu bitaro bya COVID-19 ugahita usubira kuri sitasiyo ya polisi tubona buriya buzima bwaho bukomeye ku buryo bishobora kumuviramo ikibazo. Yakomeje agira ati twifuza ko bamureka akaba atashye iwabo bakamwondora, mbese yari akwiye kujya nko mu rugo bakamwondora. Ayo ni amagambo yavuzwe na Dr. Kayitana akaba ariwe wunganira Karasira Aimable. Karasira Aimable kandi wahoze ari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB kuwa 31 Gicurasi 2021, icyo gihe rwavuze ko ashinjwa guhakana no guha ishingiro genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane no gukura amacakubiri. Ni ibyaha byaje kwiyongeraho ikindi cyo kutabasha gusobanura inkomoko y'umutungo we, aho mu iperereza ryakozwe na RIB yasanganywe arenga miliyoni 31 z'amafaranga y'u Rwanda ayabitsiwe mu rugo no kuri mobile money. Maitre Kayitana ntiyemera ibyaha Karasira ashinjwa. Mu kiganiro aherutse kujyana BBC, Maitre Kayitana yavuze ibyaha umukiriya we akurikiranyweho avuga ko atabyemera, ndetse nk'icyo guhakana no gupfobya genocide ngo hari ibiganiro na Karasira ubwe yagiye akora, avuga ko adashobora kwihakana kandi yaramugizeho ingaruka. Ati ibyo byaha twebwe bamwunganira ntabwo tubona ko bifite ishingiro, kuko ingingo ya 38 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ivuga ko umuntu wese afite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ashaka. Yakomeje agira ati tukaba tubona kugira ibintu bimwe na bimwe umuntu avuga bikitwa ko ari uguhakana genocide cyangwa kwihishingiro muri urubanza rwa Karasira
tubona bidashoboka kuko hari n'ama video menshi ari kuri YouTube avuga ko atahakana genocide yabivugaga muri amagambo agira ati sinahakana genocide kandi yaranguzeho sinayipfobya kuko ndayizi. Maitre Kayitana avuga kandi ko icyaha cyo kutabasha gusobanura umutungo kidafite ishingiro kuko amafaranga yasanganywe Karasira yose arayo yagiye ahembwa andi akayahabwa n'abamukunda barimo abo muri diaspora. Ata mafaranga bamusanganye aho yavuye haragaragara hose ni imishahara yahembwe ni biraka yakoze n'abantu bamukunda cyane cyane abo muri diaspora bagiye bamwohereza amafaranga. Ayo mafaranga rero ntabwo wavuga ko umuntu adashobora gusobanura inkomoko yayo kandi abayamwohereje bahari. Ku rundi ruhande ariko amategeko y'u Rwanda ateganya ko umuntu wese udashobora gusobanura inkomoko y'umutungo afite ugereranyije n'ibyo yinjiza byemewe n'amategeko abakoze icyaha yabihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 7 ariko kitarenze imyaka 10 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri 6 kugeza kuri 5 z'agaciro ku mutungo adashobora kugaragaza aho yawubonye mu buryo bwemewe n'amategeko. Ngira ngo murabyumva neza uko ibintu byifashe ibijyanye na Karasira Aimable wakize COVID-19 ndetse nibigiye gukurikiraho. Reka dutegereze tumenye ese Karasira Aimable yarekurwa akajya kondorwa nk'uko umunyamategeko umwunganira mu bijyanye n'uru rubanza ari kubisaba. Reka dutegereze rero uko bizagenda nk'uko nagende babwira. Reka dukomeze n'ibindi byaha Karasira aregwa. Icyaha cyo kudasobanura inkomoko y'umutungo cyaje kiyongera ku bindi bishingiye ku iperereza aho uyu Karasira yasanganywe mu nzu amadorari 10,981, amayero 520, miliyoni 3,142 by'amanyarwanda ndetse no kuri mobile money akaba yarasanzwe afite miliyoni 11. Iki cyaha cyo kudasobanura inkomoko y'umutungo akaba ari icyaha kije cya 4 kiyongera guhakana guha ishingiro genocide yakorewe Abatutsi, icyaha cyo gukurura amacakubiri. Ibyo bikaba ari ibyaha 4 bigize dosiye ya Karasira. None se kuba Karasira afite umutungo w'amafaranga angana atyo akaba avuga ko yayahawe, hari ikimubuza kugira impano ahabwa n'abamukunda? Ahangaha ntabwo turatandukanya ibintu, turatandukanya impano no guhabwa amafaranga kugira ngo ukore icyaha runaka. Iperereza ry'ibanze RIB yakoze rigaragaza neza ko amwe muri aya mafaranga Karasira ayahabwa n'abantu baba hanze y'u Rwanda. Aba bantu akaba ari abantu bazwi barwanya Leta y'u Rwanda, bazwiho ndetse ibikorwa byo gupfobya, guhakana genocide yakorewe Abatutsi, gukwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide bagamije gukurura amacakubiri mu Banyarwanda. Abo bantu rero bakoresha amafaranga bafite bakayaha abantu nka Karasira n'abandi kugira ngo babavugire ibyo bashaka ko bavuga, bigamije guteranya, gukurura imvururu Banyarwanda ndetse no kuvuga amagambo nk'ariya akoze ibyaha akurikiranyweho. Ayo rero ni amafaranga akomoka ku cyaha. Murashaka kuvuga ko ayo mafaranga yahawe hari icyaha yakoresheje cyo guhungabanya se umutekano w'igihugu? Amafaranga yahawe kugira ngo akore ibyaha bimwe muri bakurikiranwa, guhakana no guha ishingiro genocide ndetse icyaha cyo gukurura amacakubiri. Ayo ibyo ni bimwe mu byaha akurikiranyweho bituruka kuri ayo mafaranga agenda ahabwa akajya akoresha imbuga nkoranyambaga kugira ngo akore ibyaha nk'ibyo ngibyo. None se hari icyemezo mufite cyerekana ko ayo mafaranga koko ari impano? Kubera ko Karasira yari umukozi, yarakoraga, afite uburenganzira bwo kuba yarabitse amafaranga ku buryo mushobora kuba mwaramusanganye amafaranga nawe yibikiye. Iperereza riragaragaza aho amafaranga amwe muri ayo ko aturuka kuri abo bantu nk'uko nabisobanuye. Ndetse iri tegeko ry'ubwaryo riravuga ati umuntu wese udashobora gusobanura inkomoko y'umutungo afite ugereranyije n'ibyo yinjiza byemewe n'amategeko aba akoze icyaha. Iyi ni ingingo ya 9 y'itegeko ryerekeye kurwanya ruswa. Aha rero ikindi ni uko ndetse usibye nariya twavuze, hari n'andi menshi ari mu madovize atandukanye ari mu mabanki
ku makonti atandukanye mu mabanki atandukanye tutari butangaza umubare wabyo kubera impamvu ziperereza nayo arahari ayo ngayo ku buryo nta burenganzira se afite bwo guhabwa impano iyi niyi ntabwo twavuze ko adafite uburenganzira umuntu wese afite uburenganzira bwo guhabwa impano ariko igihe cyose ku mpamvu ziperereza wasabwa kugaragaza inkomoko y'ayo mafaranga urayigaragaza ariko iyo utabashije rero kugaragaza inkomoko y'amafaranga ibyo bigize icyaha nk'uko iriya ngingo ibisobanura umuntu wese udashobora gusobanura inkomoko y'umutungo afite ugereranyije n'ibyo yinjiza byemewe n'amategeko abakoze icyaha none se mu gihe ari impano guhana impano hagati y'umuntu n'undi hari itegeko aho mu Rwanda rivuga ko bagomba kugirana inyandiko bagomba kugirana amasezerano Venus turakoze cyane turatandukanya impano we rero ntabwo ari impano yahawe n'amafaranga ahabwa kugira ngo akore ibyaha ibyaha nka biriya navuze hejuru ntabwo ari impano rero gusa buri muntu wese afite uburenganzira bwo guhabwa impano nta kibazo kirimo ariko rero guhabwa amafaranga kugira ngo ukore ibyaha runaka ibyo nibyo itegeko rivuga kandi bihana hari icyaha mu murega nyirizina ku buryo mwashatse ibimenyetso mukabona ko ayo mafaranga mwabonyiwe yakoreshejwe icyo cyaha noneho mukifuza kumenya inkomoko yayo iperereza rikorwa ntabwo wirimita ngo ndashaka ibimenyetso cyangwa ndashaka biriya ushaka ibimenyetso mu buryo bwemewe n'amategeko mu buryo ubwo ari bwo bwose bugaragaza icyaha uburyo yagikoze uriya mugabo rero Karasira yakoze biriya byaha navuze byo guhakana no guha ishingiro jenoside ndetse no gukurura n'iki cyaha cyo gukurura amacakubiri iki rero cyiyongereyeho ni icyavuye muri process y'iperereza iperereza rero ryagaragaje ko hari n'amafaranga ayo twavuze menshi adafite ibisobanuro byayo atabasha gusobanura aho akomoka illicit enrichment mu rurimi rw'icyongereza Karasira yarafashwe arafungwa mu gihe mwari muzi ko afite uburwayi kandi ko akeneye icyamususurutsa kurusha icyamuhahamura ari muri gereza abayeho ate mbese aravurwa kuvurwa n'uburenganzira bwe aravurwa yitabwaho Karasira ameze neza arivuza indwara n'ubundi yarasanzwe yivuza nta kibazo cy'ubuzima kidasanzwe afite ari kwitabwaho n'abaganga uburenganzira bwe burubahirizwa twamenye ko afite umwunganira mu mategeko ari we Maître Gatera Gashabana mbese yaba afite uburenganzira busesuye bwo kumubona igihe amushakiye rwose umwunganizi we afite ubwo burenganzira igihe ashakiye barabonana nta kibazo Karasira ko atagira pasiporo urupapuro rw'inzira rushobora gutuma ajya hanze ko adashobora gucika ngo ave mu gihugu kuki mutamubaza ari hanze ingingo ya 66 y'itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza nshinjabyaha ivuga ihame nuko ukekwa icyaha akubikiranwa adafunze ariko hari exceptions ziteganywa n'itegeko izo exception rero niyo hari impamvu zikomeye zituma akekwaho icyaha amategeko ahanisha nibura igihano cy'igifungo cy'imyaka 2 Karasira rero ibyaha aregwa byose ibyinshi bihanishwa n'igifungo cy'imyaka iri hejuru y'ibiri ikindi cya kabiri iyo iryo fungwa ari bwo buryo bwonyine bwo gutuma icyaha gihagarara cyangwa se kitongera gusubirwamo iyo nayo ni exception ishobora gushingirwaho iyo hari impungenge ko yatoroka ubutabera rero zimwe muri izo nizo zashingiweho kugira ngo akurikiranwe afunzwe none azagezwa ryari imbere y'ubushinjacyaha dosiye Karasira irashyikirizwa ubushinjacyaha kuri wa mbere tariki 7 z'ukwa gatandatu Thierry Murangira umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha mu Rwanda ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wahaye ijwi rya Amerika murakoze cyane